nizo z'icyatsi mushire muri mu gipimo baramuroking munye Pakistani baramurasa bagiye kurasa umuhindi hari wahise aza turitse ndagiye abanye Pakistani pati wageze maniga target area kitara umwana yita yindukiza indege dore isasu dore isasu umva ni benshi ntabwo twakomeza kubarwanya twenyine kohereje umusada kohereje undi musada abandi basirikare b'abahinde kajugujuguzara bahagurukije kohereje umusada umva haduyi ari ibumoso bwawe sandi barakurasha we sandi bamushyizemo sandi baramurasha kamanda sandi anuniya hit main dushman ke piche ja raha hu je nkurikiye haduyi sandi baramurasha akurikiye haduyi hano hari umusirikare witwa Red Nose ni mubi cyane mu kirere w'abasirikare ba Pakistan akiri hano Red Nose araza ari gushaka bari kuturokinga we iyo bakurokinze igisasu ntabwo wagikwepa umusore baramurokinze reba filime Red Nose muri inyuma Red Nose ari kura misiri baraturashe pati misiri vayo umwana hindukiza indege reba filime dore misiri ukuntu ayikwepa musore niwe mupilote wa mbere bafite umwana ahita akata indege yihuse cyane atekereza vuba cyane icyo gukora dore misire ya muzi reba filime kwepa misire vayo misire iramukurikira misire iramukurikira abona indege y'umwanzi imbere abonye indege y'umwanzi ahagarika indege ye ayizamura mu kirere misire iramukurikira umva misire igiye kudukubita we misire